Umuntu yaba akugaburira, niba utaha mu nzu y'umuntu agashaka kugusuzugura, agashaka kugucishamo ijisho, uramubwira uti: "Okay, nca ukwawe nanjye nca ukwanjye." Kandi akenshi uba waranatekereje plan B. Ntabwo umuntu wese agaciro yicara yicaye kuri plan A. Areba plan A, plan B, plan C. Icyo nabasezeranya kandi nabizeza, cyangwa nanjye nizeye, ni uko ibyemezo byose birimo gufatwa kuri ubu ngubu, simpamya ko ubuyobozi bwacu burimo kubitekereza ubu, byaratekerejweho kera. Nka kumwe perezida wacu yatubwiye ngo muryambuke yo. Turi kumwe se? Sinema, sinema, sinema niyo ndirimbo. Indirimbo igezweho ubu ngubu ya mbere mu gihugu ni Sinema. Munyarukire kuri YouTube muyirebe, muyumve. Ndetse turi kumwe ubundi. Tom, ijambo rimwe ryonyine: urubyiruko rukwiye kwitwara gute ku mbuga nkoranyambaga muri ino minsi bahari ibihuha biri kuvugwa ku mihanda? Ya, tugabanye blague, tuyirebe ibyo abayobozi bacu barimo kuvuga. Nutabasha kugira comment ubitangaho nzima ibyunganira, ubigerageze ubisakaze. Ni ukuvuga ngo niba uri ubisharing, mbese kora share. Niba uri kuri Twitter, kora retweet, kora like. Niba uri kuri Facebook, kora share. Niba uri kuri TikTok, kora share, n'ahandi n'ahandi hose, kuko dufite abantu benshi badukurikirana, cyane cyane abari hanze y'igihugu. Niba dukeneye ko bamenya ko mu Rwanda ubuzima bukomeje. Hari abantu baba babona ibivugwa ku mbuga nkoranyambaga, hirya no hino mu bitangazamakuru, bakagira ngo byaracitse, ariko turacyahumeka umwuka, turacyanywa amazi, turacyabayeho, turacyabyuka, turacyaryama, ubuzima burakomeje kandi ibintu ni byiza. Ni byiza cyane. So, dukomeze dukunde igihugu cyacu. Umurongo ureba urubyiruko cyane wakunze mu ndirimbo yawe Sinema na Bulldog ni uwuhe? Hari amagambo wigeze kuvuga mu kanya, ariko uyasubiremo hano kugira ngo n'abantu bari aha babyumve. Ariyo magambo nawe yawe nyine areba urubyiruko cyane n'umunyarwanda Icya wese mbere, muri nk'umunyarwanda, buriya abanyarwanda twanga agasuzuguro. Niyo mpamvu kimwe mu bintu umukuru w'igihugu cyacu akunda kudushishikariza ni ukwihesha agaciro. Iyo umuntu rero yihesha agaciro, niyo umuntu yaba akugaburira, niyo waba utaha mu nzu y'umuntu agashaka kugusuzugura, agashaka kugucishamo ijisho, uramubwira uti: "Okay, nca ukwawe nanjye nca ukwanjye." Kandi akenshi uba waranatekereje plan B. Ntabwo umuntu wihesha agaciro yicara yicaye kuri plan A. Areba plan A, plan B, plan C. Icyo nabasezeranya kandi nabizeza, cyangwa nanjye nizeye, ni uko ibyemezo byose birimo gufatwa kuri ubu ngubu, simpamya ko ubuyobozi bwacu burimo kubitekereza ubu, byaratekerejweho kera. Nka kumwe perezida wacu yatubwiye ngo muryame, icyo ngicyo ntabwo. Ibyo ngibyo cyane kabisa. Tom, urakoze cyane kabisa. Umunyarwanda wese agenda kurebe sinema, akore ishoboka cyose kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere, abahanzi bacu batere imbere, urubyiruko rutere imbere. Mwah, turamukunda Kagame wacu n'ubundi. Kumwe. Tom, ijambo rimwe ryonyine: urubyiruko rukwiye kwitwara gute ku mbuga nkoranyambaga muri ino minsi bahari ibihuha biri kuvugwa ku Rwanda byinshi ku mihanda? Ya, tugabanye blague, tuyirebe ibyo abayobozi bacu barimo kuvuga. Nutabasha kugira comment ubitangaho nzima ibyunganira, ubigerageze ubisakaze. Ni ukuvuga ngo niba uri ubisharing, mbese kora share. Niba uri kuri Twitter, kora retweet, kora like. Niba uri kuri Facebook, kora share. Niba uri kuri TikTok, kora share, n'ahandi n'ahandi hose, kuko dufite abantu benshi badukurikirana, cyane cyane abari hanze y'igihugu. Niba dukeneye ko bamenya ko mu Rwanda ubuzima bukomeje. Hari abantu baba babona ibivugwa ku mbuga nkoranyambaga, hirya no hino mu bitangazamakuru, bakagira ngo byaracitse, ariko turacyahumeka umwuka, turacyanywa amazi, turacyabayeho, turacyabyuka, turacyaryama, ubuzima burakomeje kandi ibintu ni byiza. Ni byiza cyane. So, dukomeze dukunde igihugu cyacu. Umurongo ariyo magambo nawe yawe nyine areba urubyiruko cyane n'umunyarwanda Icya wese mbere, muri nk'umunyarwanda, buriya abanyarwanda twanga agasuzuguro. Niyo mpamvu kimwe mu bintu umukuru w'igihugu cyacu akunda kudushishikariza ni ukwihesha agaciro. Iyo umuntu rero yihesha agaciro, niyo umuntu yaba akugaburira, niyo waba utaha mu nzu y'umuntu agashaka kugusuzugura, agashaka kugucishamo ijisho, uramubwira uti: "Okay, nca ukwawe nanjye nca ukwanjye." Kandi akenshi uba waranatekereje plan B. Ntabwo umuntu wihesha agaciro yicara yicaye kuri plan A. Areba plan A, plan B, plan C. Icyo nabasezeranya kandi nabizeza, cyangwa nanjye nizeye, ni uko ibyemezo byose birimo gufatwa kuri ubu ngubu, simpamya ko ubuyobozi bwacu burimo kubitekereza ubu, byaratekerejweho kera. Nka kumwe perezida wacu yatubwiye ngo muryame, icyo ngicyo ntabwo. Ibyo ngibyo cyane kabisa. Tom, urakoze cyane kabisa. Umunyarwanda wese agenda kurebe sinema, akore ishoboka cyose kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere, abahanzi bacu batere imbere, urubyiruko rutere imbere. Mwah, turamukunda Kagame wacu n'ubundi. Kumwe.